Tubyakenye bisanzwe ko tutakaje nyine umukinyi wawe yeshi ikarita libete kubwa ubivuga iki ntabwo njye najya kujije biri ku mutima w'umuntu kandi burya ngo Imana irema abantu yarabatandukanyije kujera emotion ingaruka zigomba kuba ziri umukino wari muri cyaca kabiri bigaragaye ko watebeje kurema occasion ubona penalite umwe n'amana occasion nk'abiri ndetse arimo n'igitego bavuze ko arurushe nicyo wagiye abakinnyi muri mita kirangi nabwiye ko bakosora ibitagenda kandi tugakina ibyo byatagenaga n'ibyari biye urabona umupira hari ukuntu umukinnyi gutanga mu kibuga ekipi gutanga mu kibuga apera dutanze mu kibuga tuza kwireturwa gukina nyine mu gice cya kabiri ko twaje gushyira ubwonko kugira tugasanga tugomba kuba ngo dukine nta gihunga Coach umuntu yakibaza ngo etensiri y'umwaka washize ambisiyo hano kudatakariza ahangaha mwabifataga ko ari ukugambanira abanyarubavu iyi sezo icyahindutse ni iki ko hano muri kwatakariza etensiri ibayeho gute twavuga ko kondisiyo ubu etensiri ibayeho ari he byatuma itakariza ahangaha ku kibuga cyane urakoze nta bihe bibi turimo ku bijyanye n'imibereho ni bihe bibi mu kibuga ibihe biri biri mu kibuga iyo bihari ntavuga ngo twakosora iki icyo twakosora ni ukuvuga ngo turakomeza dutegure ekipe kugeza ubwo resultat zaboneka kuko ntitwabona resultat tutarateguye izi ni ingaruka za preparation itari nziza uko dukomeza twiprepara tuzisanga twinjiye muri competition kubatera penalty muri etenseri bihagaze bite urabizi imikino yagiye iba papi yafataga icyemezo akayitera abakinnyi bato bakayimwaka bakanayirata ubu kubajyanye no gutera penalty muri etenseri ubarinya gute ninde ufite kiyo gutera penalty muri etenseri ko zikomeje kuratwa bon shingiye ku mahame y'umupira ntabwo entraîneur adesigna utera penalty hagenda ufite ubushake bwo kuyikina ufite ubushake arayifata akayitera iyo amaze kuyifata ubwo afashe engagement kujya kwimukuraho n'uwayirata wundi yabona ko ari wenda hari indi complicity yari irimo urumva rero ku mapenalty kuyarata c'est normal kuyitsinda c'est normal hanyuma coach niba wenda hanze y'ikibuga nta kibazo gihari ibibazo byarakemutse kuko wenda bavuga ko mwatangiye musa nk'abakerewe ibyo biri kubera ingaruka urakoze ntabwo muri competition ariyo umwanya wa pre-season ko magingo ya niba twarateguye kare twateguye 2 semaines avant competition twari tutari twamenya ese twahagarara dute ubu niho turimo tugenda twishaka ariko nzi ko mfite icyizere ko tushobora kuzagira coach ubwo utazamu yarataga igitego hariya cyari cyabazwe mu kwiruka kwagongwa umutambiko waturitse baseka umugabo ntabwo guseka aburyo umugabo ashobora guseka yishimye cyangwa ababaye wowe wabona nari isese kubera iki nyine nakiguhaye ubwo niba uri mukuru utekereza umugabo iyo asetse ubwo afite ibimusekeje ubu nawe utekereza icyanshekeje muri iki kimwe muri ibyo bibiri koci ubutumwa wagenera abafana b'ikipe ya Etincelles bijyanye na kondisiyo ni ubuhe mesaje w'abafana ba Etincelles urakoze cyane nta butumwa bukabije nabaha ubu tumwe naba hano kubanza kumva ko ntabwo umwana avuka ngo ahite yuzura ingobyi turimo turubaka etenseri kandi igihe cyizere mfite nuko nubaka etenseri y'igihe kizaza ntabwo ari etenseri ya buri munsi niba ngiye muri objective ufite no kuvuga ngo ndashaka kubona urubyiruko rwa Rubavu rukina umupira kandi ifite icyizere kiko nzabigeraho ariko kumufana nyine udafite icya amari ekipe we ntabibona ariko abo nkorera babona objectif yanjye ishobora kuzayigeraho kuki buri gihe urubyiruko rwa Rubavu coach n'abandi bo mu zindi ntara bashobora gukina football muri etense ikibazo ndumva umbaje ikibazo cyiza ese hano iyo amakipe ko ari abiri i Kigali no baza umupira gusa nsubiza nawe nsubiza banza nsubiza ko amakipe ari abiri abandi bahari nta bana biro bavubaza umupira barahari kuki bajya gushaka Kigali ni politiki ya buri ekipe
koch hanyuma hari ibazo dusubira mu kibuga gatoya yavuzwe by'amarekuri tomatara atangwa bivuze ko byakemutse se natwe nyuma kuri ndo dufite wabihamya ko kugeza ubu ngubu nk'umukinnyi nta kirarane na kimwe abirewemo rekuri toma kugeza ubu nta kibazo cy'ubushobozi cyangwa cy'amikoro abakinnyi bafite ibazo byose byari bihari byarakemutse ntakagira uvuga ngo hari ikibazo nta kibazo gutsindwa ntibijyana no kuvuga kuko ndakeka n'abadutsinze nabo haraho batsindwa mu kibazo kibura turi kumvikana ibyo rwo mu mupira ntihagarare uvuga ngo ubushobozi budefinisa uko bakina